Ruganza cyuma rwa Muhigira utagenda umugongo wa Mutabana intamati ya Shabiye dusinga nivuga amarira intabaza agombye rugambirira. Burya ndayikubiga paritanesha nkubitana ingoma nganirwa muzambyirukira. Tanga barikana ishyanga ritagakwana n'abataramye rubuza imbuzi guhunga ruhamanye rw'umuhungu ruhuta imyambi irambuye kuzaboneka induru itarahuga. Nari icyaga mugomba kikiye icyuma kimwivugiza hejuru maze rugomwa ndakunda gushingira aho ibigo. Naho twahure yakobanye kandi yakongotse impanga ndayigesa ndi mahanga nkahita ndangura ijwi myereka abahiga ingwara atawusi nzambura kamwe. Yarutikiye intambara y'ubukombe bwa Mudahona. Ndi inyishyu y'urugamba ndindinde y'amahinika bivuba nkayivugira karinga nkayibwira kama. Rwandanze guhunga naze gusunika nyine icyaha bigarama rugango ganirwa muri mwe. Byabaye ingangare sindakarigurana ingabo ndacogora sindakaricogorana mu rugano rwa ndigani nkabura kimuze nkundira imikino. Umuheto wanjye mbarirwa ndakadibura sinjya ngutiririkanye n'abaseke inzara zintegetse njya ngikorera indema rugamba ndigiriza ibiguru utumva inama igira nti. Icyo ndi ngabo ngicisha mu intebe ridasiba gucira inkumbi rari kwikega shiribukana rutigita ntijyawonda ndatera ntijyagana. Ingabo yanjye ibangikana n'iya Rugema na Buzera n'iya Cyuma na Sana Nkinzi n'iya Kadari dushakisha. Ndi umuca abagome wa Rukatsa, ndi umucanzigo wa Rucuranye, ndi umucakiranya ntambara rugomera kwa Mpumuro nica indatwa yasezera neza ntasonga. Bacagura intore twari mu nkundirwa gukebuka babanje gusurumbira mbaza imbere ndatarama mwaba rusakara Rugema yitabana na Songa. Noneho nibambwirire Kagarasha aze kwiga n'igihe gishoboye inkera ingabire ishoza hagoboka mbere ngo abarorezi babaye benshi abatoya bafite amatsiko nitwitabe nkwana igihe kiragera. Twagabanya amarembo aca mu bahirikanyura kwa Barumashana na Rukaganaca kwa Barutungurana Nyamuziga duterana rikodi imbere ya Rugema ngo duhurire ku kibuga cy'intore na Gasherebuka ndayizana rwa Mamara. Ingaga zipfuye amazina y'ingabo ingimbi ziri kurwanira kwirahira imbere y'ababyeyi bateze urugore n'abasaza babaragaje imvi. Ubugera bumaze kumvuriraho n'ubutare bubaye ingugu mu mubiri. Niho nigize umwigeme mu nkera ntabarana na Rugamba igihe Rugamba yabaye inguguma dufatanya inkera ikoko zirabira. Aho yaboneye iyo ngenge ingimbi z'ahandi zamuyoboye urugero.